Ese waba ujya wibaza uburyo izi foto zimaze iminsi zitrendinga, uburyo zikorwa, ukaba wabona nk'umuntu w'inshuti yawe uzi kandi uzi neza cyane, ariko ukabona yambaye imyenda ya gisirikare, ukibaza igihe yabereye umusirikare bikagucanga? Ngiye kukwereka uburyo nawe wakora agafoto nk'aka ngaka, ukaba wakwigira umusirikare kandi w'igihugu ushaka mu minota mike cyane. Reka dutangire nkwereke uburyo wabikora. Mbere na mbere urahita ubanza uze hano ngaha, hano kuri Chrome, aha ngaha ubanze uze kureba software tugiye gukoresha cyangwa application tugiye gukoresha dukora umusirikare wacu cyangwa twihinduramo umusirikare. Mbo urahita uza hano kuri Chrome winjiremo gutya, uhita uza hano basearchingira, urahita uza hano basearchingira, nurangiza wandikemo gutya. Gutya urahita uza wandikemo gutya, urabona ukuntu gutya hano handitse, sinzi niba turi kugendana gutya, ni kuri buhite uza wandikemo usearchinge, nurangiza uhite ukandaho uyinjiremo gutya, uyinjiremo dore ni iyi ngiyi, uzahitemo iyi ngiyi ubona ya Google, iyi ngiyi ifite amabara ya Google, iyi yanditse gutya, ino yitwa ngo Nano Banana Pro, iyi ngiyi aba ariyo uzahitamo, iyi ngiyi niyo ibikora neza, iyi ngiyi isa gutya, utazahitamo indi itari iyi ngiyi, iyi ngiyi niyo yabigukorera neza cyane ku murongo. Mbona noneho hano ikintu uhita ukora, uhita uyikandaho ugahita uyinjiramo gutya, ugahita uyifungura, ni gutya ifunguka. Noneho ikintu uhita ukora, uhita uza ugakanda hano handitse try Nano Banana, aha ngaha, hano niho uhita ukanda ugahita winjiramo, ugahita ukandaho gutya, gutya igahita ifunguka gutya, igahita ubona nyine ifungutse gutya, ni gutya ifunguka. Hano niho uza gushyiramo ifoto yawe ndetse na prompt yawe. Guys, nkubwira ko nimba ushaka ko nzakwereka uburyo bakora prompt, ubinyandikira muri comment nimba ubishaka, nzakwereka uburyo wakora prompt y'icyo ushaka kandi ukayikora neza cyane. Uburyo bakora prompt buroroshye cyane, ntabwo ari ibintu bigoranye. Noneho twikomereze, turahita tuza hano kuri kano kantu kameze nk'agasaraba, nka kano kantu kameze nka plus ko guteranya k'agasaraba, aka ngaka ni kuri uhita uza ukandeho gutya, uhita uza uhitemo hano kuri gallery, hano uhita uhitamo gallery irimo amafoto yawe, ifoto ushaka. Dore njye ndashaka iyi ngiyi, njye ndashaka iyi, uhita uyikandaho gutya, ugahita ukora hano hasi handitse add, ugahita winjiramo gutya, ifoto yawe igahita iza gutya, bakabanza bakayiscana bakareba ko yujuje ibisabwa kugira ngo yemerwe kuri ino application yacu ya Gemini. Ni gutya biba bimeze. Ifoto yacu urabona yo yagezemo, ikintu gisigaye ni ukwandika prompt aha ngaha hasi, hano hasi. None rero hano hasi niho h'ingenzi, hano handitse ask Gemini, ask Gemini aha ngaha. Hano rero urahita ujya muri description yanjye y'iyo video, iyo ngiyo uri kureba iyo video, munsi muri description ya channel aho ngaho munsi urasangamo prompt nashyizemo. Iyo prompt niyo uri bukopiye, urahita uyikopiya uyifate uyitereke aha ngaha, uyipastinge aha ngaha hano handitse ask Gemini. Aha ngaha nuyipastingamo irahita igukorera umusirikare igendeye ku ifoto yawe, nyine irafata ikwambika imyenda ya gisirikare nyine, ku buryo umuntu ukurebye aba abona uri umusirikare. Then iyi niyo prompt nakoze, nawe ugenda muri description yanjye uyikuremo. Nurangiza rero kara ko ngiye nayikopiye, ndahita nkora gutya ngo nkande ngumisheho, itanza ite nkanda paste. Dore prompt yacu ni iyi ngiyi, urategereza gato ijyemo. Prompt yacu ni iyi ngiyi, dore ngiyi, urabona iri mu rurimi rw'Icyongereza, ngiyi ni iyi ngiyi. Jya muri description yawe urebe ko ari iyi ngiyi ukopiye, kuko nzi nayishyizemo. Noneho rero numara kuyipastingamo, hano ikintu uri buhite ukore, urahita uza ukande kuri kano kantu ka send ko kohereza, aka ngaka, sorry gato, aka kano kantu ka send ko kohereza, aka ni kuri buhite uza ukandeho. Nurangiza uhita ukandaho gutya, irahita igenda Gemini yacu itangire ducreatingire ifoto yacu twayisabye, twayitegetse iduha. Guys, nimba utarakora subscribe yikore kugira ngo ujye ubasha kubona andi masomo menshi akurikira, kuko ngiye nzaguha amasomo menshi akurikira. Nta kibazo uzagira, kandi n'icyo uzajya ushaka kumbaza ujye ukimbaza, nta kibazo uzagira. Sasa rero dore bamaze kudukorera ifoto yacu, dore ngiyi. Urabona ukuntu bayikoze neza neza, ni njyewe. Urabona handitseho n'amazina nk'umuntu w'umusirikare. Ni gutya ifoto yacu iza. Ni iyi prompt uyiha Gemini yacu ikagukorera ifoto nk'iyi ngiyi wambaye imyenda ya gisirikare. Urabona uyu ni umuntu umwe neza, baranasa, sinzi nimba uri kubibona. Ni gutya Gemini yacu ikora ifoto kandi nta kindi kintu. None reka nkwereke sasa rero uburyo udownloadinga ifoto cyangwa ukuraho ifoto hano kuri Gemini imaze kuyigukorera. Ikintu uhita ukora, uhita ukanda kuri iyo foto yawe bamaze kugukorera gutya, sinzi nimba turi kugendana, ukayikandaho rimwe, ugahita uza hano ngaha, aha ngaha kanze mpakwereke, aha ngaha kuri kano kantu ka download kari hasi, aka ngaka, ugakandaho, ifoto yacu ihita yidownloadinga nka gutya. Urabona bahise batwereka ngo iri kudownloadinga full size nyine, kuyidownloadinga yose full size. Iyo bakwandikiye hano open, ibirangiye kwidownloadinga, uhita ugenda muri gallery yawe, uhita uyisangamo ifoto imeze neza. Guys, ngaho kora subscribe kandi unanyandikira muri comment ikindi kintu wumva ushaka nakwigisha, ndahari ngo nkigufashemo, nta kintu na kimwe ucitswe. Urakoze cyane.